mwiriho bakundwa nshuti na bene data muteraniye hano kurigewe n'ihirwe rikomeye cyane kuba ndi kumwe n'amwe muri uyu mwanya kugira ngo dusangire hamwe namwe umwanya w'ubusabane buvuga ku ijambo ry'imana bityo twumve gahunda y'imana ijyanye n'iki gihe cy'iherezo muri uyu mwanya isomo rya cumi ubwira ubw'igitabo kibumbuwe aricyo gitabo kigaragara mu gitabo cy'ibyahishuwe ndi igice cya cumi umurongo guhera ku murongo wa mbere ugakomeza ndetse no mu gitabo cy'ibyayishuri igice cya gatanu guhera ku murongo wa mbere ugakomeza reka dusome mu byayishuri igice cya gatanu umurongo wa mbere ugakomeza ahabwa mbonana yicaye kuri ya ntebe y'ubwami iy'igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma kandi gifatanishijwe ibimenyetso birindwi by'ubushishi mbona mpayika ukomeye abaririza nijwi rirenga ati: ninde ukwiriye kumbura kiriya gitabo no kumena ibimenyetso bigifatanyije ntihagira uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa uri kuzimu ubasha kumbura icyo gitabo cyangwa kukireba nukondizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kumbura icyo gitabo habe no kukireba umwe muri ba bakuru arambwira ati wirira dore intare yo mu muryango wa yud n'igishyitsi cya dawidi aranesheje ngo abumbure igitabo amenye n'ibimenyetso birindwi bigifatanyije nuko mbona hagati ya na ubwami nabya bine no hagati y’aba bakuru uwo mwana w'intama usa umwana w'intama uhagaze usa nuwatambwe afite amahembe arindwi n'amaso arindwi ariyo myuka irindwi y'imana itumwa kujya mu isi yose araza akura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo k'uyicaye kuri ya ntebe y'ubwami amaze gufata icyo gitabo byabizi mu bintu n'abakuru makumyabiri na bane bikubita imbere y'umwana w'intama bafite inanga n’inzabya zizabu zuzuye imibavu ariyo masengesho yabera nuko baririmba indirimbo nshyabatinni wowe ukwiriye gufata igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanyije kuko watambwe ugacungurira imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose ubacunguje amaraso yawe ukabahindurira imana yacu kuba abamina n’abatambyi kandi tuzima mu isi noneho turebe no mu gice cya cumi guhera ku murongo wa mbere ugakomeza avuga ati mbona mara wundi ukomeye amanuka ava mu ijuru yambaye igicu umukororombya uri ku mutwe we mu maso ye hasa n'izuba ibirenge bye bisa n'inkingi z'umuriro mu ntoki ze yari afite agatabo kabumbutse ni uko ashyira ikirenge cye cy'iburyo ku nyanja n'icyumoso gishyira ku butaka arangurura ijwi rirenga nk'uko inariyivuga avuze iryo jwi rirenga guhinda kurindwi kw'inkwa kuvuga amajwi yabo icyapa imitima yacu Imana hehesha umugisha ijambo ryayo kandi twemere tunarisobanukirwe ubwiru bw'igitabo kibumbuye rimwica mwese nyamuneka aka gatabo kagaragara hano kari mu kuboko kw'iburyo k'uyicaye ku ntebe bw'ami bigaragara mu gice cya gatanu umurongo wa mbere ugakomeza hano mu bya n’ubundi iki ikiri nacyo gitabo kizanywe n'amareko akomeye ugaragara mu bya igice cya cumi iki gitabo agifite mu kuboko kwe kandi kino gitabo kibumbuye kubera ko uzanye kino gitabo ni kirisito kandi aje afite igitabo kimuhesha uburenganzira kino ni igitabo kibumbutse kiri mu kuboko kwe kubera ko agikura mu kuboko kw'iburyo kwicaye kuri ya ntebe y'ubwami kandi akakibumburira mu ijuru aho ni mu bice bitandatu mu gitabo cy'ibyayishuwe ndetse no mu byayishuwe igice cya munani umurongo wa mbere murumva yuko ni kuva ku gice cya gatandatu kugeza ku gice cya munani aho ngaho niho hari ukumenwa cyangwa se uguhishurwa kubumburwa kwa bino bimenyetso birindwi biri muri kino gitabo nyuma yaho mu gice cya cumi akamanukana kino gitabo kibumbuye mu kuboko kwe rero murumva uburyo kino gitabo ni igitabo gihesha uburenganzira ku bintu byose byo mu ijoro no mu isi adamu kino gitabo yari agifite agitakazaho uburenganzira bwacyo nubwo ngo yatakaje uburenganzira bwacyo igihe yacumuraga ni uko ibintu byose n'uburenganzira bwose arabwamburwa yaba uburenganzira ku bugingo bw'iteka uburenganzira ku mubiri w'iteka ryose uburenganzira ku munezero w'iteka ryose uburenganzira ku buzima bwiza bw'iteka ryose uburenganzira bwo kumusora iteka ryose no ku butware bw'iteka ryose byose arabitakaza adama nubwo ngo adama yatakaje ubwo burenganzira bwose arabwamburwa ndetse byamburwa n'urubyaro rwa damu na rwo niyo mpamvu rero dutahura uburyo yasohowe mu ngo byedeni kubera ko nk'iyagumaho mu ngo byedeni yashoboraga kurambura ukuboko akarya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo nuko agahera ko akabaho iteka ryose ibyo ngibyo icyo bisobanuye byari kuba bisobanuye gufata kuri icyo gitabo akakiryaho igitabo gihesha uburenganzira ariko icyo gitabo imana yarakisubije ibyo tubibona mu gice cya gatanu umurongo wa mbere mu gitabo cy'ibyeshuri ku buryo icyo gitabo cyakomeje kuba mu kuboko kw'iburyo kw'imana ariko rero mu gihe cy'iherezo mu ijuru ni haturuka itangazo tugiye kumva nk'uko tubyumvise mu gitabo cy'ibyayi ku gice cya gatanu ahavuga ati nuko mbona ntiyicaye kuri ya ntebe yo igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma kandi gifatanishwa ibimenyetso birindwi by'ubushize mbona mpare ukomeye abaririza n'ijwi rirenga ati ni ukwiriye kubumbura kira gitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije ntihagira uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa uwi ubasha kubumbura icyo gitabo habe no kukireba ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kumbura icyo gitabo habe no kukireba habe no kugisoma rero murumva uburyo mu ijuru yaba mu ijuru yaba mu isi no munsi y'isi kuzimu ntawe wenetse igitabo habe no kukireba cyangwa se gusoma iki gitabo none se kubera iki ibintu byari bimeze gutya ni ukubi mwe abantu bose bari ku isi cyangwa se bari baraje ku isi bari baraje yabayeho guhura k'umugabo n'umugore rero adama wari waraje mu bundi buryo we nawe yari yaracumuye none se kirisito yari ari hehe kirisito yakoraga iki yari ari ku ntebe bw'amiyongerero igihe hatanzwe n'ino tangazo habarizwa igihe hashyitse igihe cyo kumenwa cyangwa se kubumburwa kwa kino gitabo rero mpamvu ko byagombaga gukorwa n'ikiremwamuntu kubera ko aho gusa hari abamarayika marike hari aba ariko nta n'umwe muri bo wari wujuje ibisabwa kugira ngo abe yakora uyu murimo kubera ko yagombaga kuba yarabaye ikiremwamuntu kandi agatura hano ku isi nuko rero ahangaha dutaha uyu hatagaragaye n'umwe ukwiye wo gufata kino gitabo cyangwa se ngo amene bino bimenyetso bigifatanyije ariko hano arangije arerera cyane kuko imibereho imbere y'itegeko ry'imana yari igeze aharindimuka igeze habi cyane kubera ko iyo hatagaragara n'umwe ukwiye gufata icyo gitabo cyangwa se ngo amene ibimenyetso byacyo ibiremwa byose byagombaga gusubira uko byari bimeze mbere yokuremwa rero kino gitabo gihesha uburenganzira ni ukuvuga ngo kino gitabo ni igitabo gihesha uburenganzira ku bintu byose byo mu ijuru ndetse no mu isi iki ni igitabo cy'ubucunguzi bw'ibyaremwe byose rero murumva uburyo kino gitabo ari ingirakamaro cyane kandi umuntu umwe niwe washoboraga kuba yafata kino gitabo akamena n'ibimenyetso bigifatanije kandi uyu ni Yesu niyesu christian n'intama w'imana ni nawe ndetse intare y'umuryango igihe umukuru yamugaragaje yamuvuze nk'intare y'umuryango Yohana wamurebye amubona nk'umwana w'intama none se kubera iki yamubonye muri ubwo buryo ni uko intare ije mu buryo buciye bugufi bworoheje kugeza ubwo igaragara imeze nk'umwana w'intama uyu kandi ni umwana w'intama w'imana uyu ni yesu kirisito ni wa wundi mu myaka ibihumbi bibiri yatambutse yari ari ku isi nk'umwana w'intama w'imana ariko ku munsi wa nyuma azaba ari intare yo mu muryango wa yuda n’ubundi ni wa wundi mwereka wiseze n'umwereka witeka wa wundi wiyerekanye ari mu mubiri wa kimihundi n'umwana w'intama w'imana ku munsi wa nyuma azaba arimo yigaragaza noneho nk'intare yo mu muryango wa yudan'ubwo mwumvise rero uburyo iyo ni imana mu kwicisha bugufi nk'uko bivugwa ni ze kuza kwa kabiri kwa kirisitu kino gitabo rero gifatanishijwe ibimenyetso birindwi kigomba kubumburwa mu gihe cy'iherezweho kandi kino gitabo kigomba kubumburwa nyuma y'aho ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga aribyo bisekuru birindwi bimaze kurangirira kandi niyo mpamvu ibizaba birimo biba byose mu gihe cy'irezo byose byerekaniwe mu bahanuzi yaba abo mu isezerano rya kera kimwe n'abo mu isezerano rishya ndetse habariwemo n'abamareka ba mesaje barindwi ariko cyane cyane wa karindwi hari ibintu byinshi mu buryo bugaragara byarimo bisohorezwa mu nteguza yo kuza kwa kabiri kwa kirisitu ariko gusa ibyarimo biba byari mu buryo bw'ishusho n'urugero bimwigaragarizamo none ubungubu mwitegereza uburyo igihe tubwiwe n’Imana Imana ariko inyuze mu nteguza yayo mu gihe cy'iherezo cyangwa se igihe cya nyuma cyangwa se mu gihembwe mbwe cy'igisekuru cy'itorero rya raudikia icyo gihe nibwo hashyika iherezo ry'ibisekuru birindwi by’itoro ry'abanyamahanga ubu nibwo mutahura uko atumenyesha yuko kirisito azahinduka akarekakuba mwana woy intare none se ni gute amenyekanisha kuza kwa kabiri kwa kirisita amenyekanisha nk'intare w'umuryango wa yuda yudani gute yohana umuwatiza yamuvuze nk'umwana w'intama w'imana ni se rero murumvubu uko integuza iba igomba gutangaza kuza ku mwami ni mu buryo azaba arimo yigaragarizamo yohana umuwatiza byamusabye kumuvuga amugaragaza nk'umwana w'intama w'imana ariko ubu ngubu integuza yo kuza kwa kabiri kwa kirisita we amuvuze ko ari nk'intare w'umuryango wa yuda mu murimo we wo kwisubiza ibye iyi gahunda yose rero twayumva tugataha uburyo ku munsi wa nyuma bwo kino gitabo cy'ibimenyetso birindwi bwo kino gitabo giterurwa kigakurwa mu kuboko kw'iburyo k'uyicaye kuri ya ntebe y'ubwami kugira ngo kibumburwe gihishurirwe itorero ry'umwami Yesu uko isa kandi tugataha uburyo muri buri gihembwe muri buri gisekuru cy'itori ry'abanyamahanga hakomeje kugenda hasohozwa ibyanditse ku mpapuro zigize iki gitabo cy'ibimenyetso birindwi urugero mu cyangwa se ibihe by'itorero ry'abanyamahanga uko yari ibihe birindwi dutahuramo ikimenyetso cya mbere kugeza ku kimenyetso cya gatatu nyuma yaho tukabonamo reka tubireba aha ikimenyetso cya kane tureba aho kiri kugira ngo twumve ibyo tubwirwamo mu kimenyetso cya kane aho ngaho niho dusanga uje agendera ku ifarashi aho anyura mu bisekuru bigiye bitandukanye ariko uwo nguwo akagenda ahinduranya amabara y'ifarashi agendaho aho ni mu gihembwe cya mbere muri urwo rugendo aho mu rugendo rwe rwa mbere atangira tumubona agendera ku ifarashi y'umweru nk'uko bivugwa mu igice cya cy'agatandatu avuga ati nuko umwana ntama amena kimwe muri ibyo bimenyetso birindwi bifatanije cya gitabo numva kimwe muri bya bizima bine kivuga kiti kivuga ijwi nk'iry'inkwakiti kiti ngwino ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru kandi uyicayeho yari afite umuheto ahabwa ikamba agenda anesha kandi ngo ahore anesha uyu rero ni antikirisito uyu ni umwuka wa antikirisito uje ugendera ku ifarashi y'imihango n'imigenzo yakozwe n'abantu ni ukuvuga ngo ifarashi ishushanya imbaraga amenye ikimenyetso cya kabiri numva ikizima cya kabiri kivuga kiti ngwino nuko haza indi farashi itukura cyane uwo ahabwa gukura amahoro mu isi ngo bicane kandi ahabwa inkota ndende n'ubundi ahangaha aracyakomeje kuba ari ari antikirisitu mwumvise uburyo agenda ava ku ifarashi imwe akajya ku yindi farashi ni ngo yimuka ava mu ibara rimwe ajya mu rindi bara uyu ni antikristo n'ubundi kandi mwumvise uburyo ifarashi igenda ihinduka ihindura amabara ni ukuvuga ngo aje agendera ku ifarashi n'iya farashi agenderaho ariko ihinduranya amabara nyuma yaho mu kimenyetso cya gatatu amenye ikimenyetso cya gatatu numva ikizima cya gatatu kivuga kiti ngwino witegereza ngiye kubona mbona ifarashi y'umukara kandi uyicayeho yari afite urugero rw'indatirwa mu ntoki ze umunzani numva hagati y'ibyo bizima bine igisa n'ijwi rivuga riti urugero rumwe rw'ingano rugurwe idenariyo imwe n'ingero eshatu za sayili zigurwe idenariyo imwe naho amavuta na vino ntugire icyo ubitwara ni ukuvuga ngo ntugire icyo utwara intore zifite umwuka wera kubera ko amavuta ahagarariye umwuka wera naho vino ihagarariye umunezero uzamurwa no guhishurirwa ijambo rijyanye n'igihe kigezweho amenye ikimenyetso cya kane numva ijwi ry’ikizima cya kane kivuga kiti ngwino urebe ngiye kubona mbona ifarashi y'igitare igajutse kandi uwicayeho yitwa rupfu kandi kuzimu aramukurikirana uko bahabwa ubutwari bwa kimwe cya kane cy'isi ngo babicishe inkota n'inzara n'urupfu n'ibikoko byo mu isi kimenyetso cya kane gisohozwa muri kino gihe cy'iherezo ubwo se kibi azambara umubiri muri antikristo wa mugabo w'icyaha ubwo nibwo hazaba harimo hasohozwa ibi byose byatanzwe mu buryo bw'urugero hano mu kimenyetso cya kane kandi ibimenyetso byabanje mwamaze kumvamo uburyo ari uyu nguyu uhetswe n'ifarashaniwe ugenda aza ariko ahindura amabara agize ino farashaniwe wakomeje kugenda anyura mu bisekuru bitandukanye by'itorero ry'abanyamahanga agenda yigaragariza hano ku isi nuko rero ikimenyetso cya kane ni ikimenyetso cyahanuwe n'ubu ngubu kitarasohora ibindi bimenyetso nk'uko mubyumvise byamaze gusohora ayo ni ayandi mafarashe ni ukuvuga ngo ni wa wundi ugendera kuri ya farashi ni kirisito n'ubundi agendera ku ifarashi igenda ihinduranya amabara ni ifarashi y'imihango n'imigenzo yakozwe n'abantu rero ikimenyetso cya gatanu kiravuga kiti mbona munsi y'igicaniro imyuka yabishwe bahowe ijambo ry'imana n'ubuhamya bahamyaga batakana ijwi rirenga bati ayi mwami wera ukuri uzagezeho kudaca amateka no kudahora abari mu isi uhorere amaraso yacu ayo ni amaraso ya bande azahorerwa ese ni bande basabirwa guhorerwa ko amaraso yawe yahongerwa ni abatuye mu isi aba ni abahe niba abandi bishwe mu gihe cyo gutotezwa uku ni ugutotezwa kwamanukiye abaheburayo mu gihe cya bino bihe byose byatambutse hitiriwe umusoro inisitari n'abandi banyagitugu abo nibo batoteje abaheburayo ndetse bagerageza no kubarimbura mu gihugu cyabo cy'abaheburayo ariko ubu ngubu barimo barasaba guhorerwa bo ubu ngubu bariho n'ibazima ariko bari mu yindi demansiyo mu kindi kirere cyangwa se mu rindi ntu ahangaha aravuga ati umuntu wese muri bo ahabwa igishura kera babwirwa kumara n'ikindi gihe gito baruhuka kugeza ubwo umubare w'imbata bagenzi babo na bene na bene se bagiye kwicwa nka bo uzuzurira aha hazabaho umubare w'ibihumbi ijana na mirongo ine na bine by'abaheburaye bazapfa kimwe nk'aba bapfuye nk'abaheburayo bo mu gihe cya hitererere musoriri na sitarini murumva yuko iki ni ikimenyetso cy'ubuhanuzi bw'igice igice kimwe ni igice cy'abaheburayo basigaye bagomba gupfa nk'abazira imyizerere yabo ariko igice cy'iki kimenyetso cyarasohojwe mu gihe cy'akarengane no gutotezwa kwaziye ishanga ry'abaheburayo nuko mbona amenya ikimenyetso cya gatandatu habaho igishyitsi cyinshi izuba ririrabura nk'ikigunira kiboheshejwe ubwoya ukwezi kose guhinduka nk'amaraso iki kimenyetso nkuko mu byumvise muri cyo harimo ubukozi bwa mose na hirya ubukozi bw’imyera bw'imyirahira ibiri aribwo buzaba bwigaragaza muri kino gihe rero iki kimenyetso kibumburwa ku birebana no gusozwa kwacyo kirabumburwa mu gihe cyo gusozwa kwacyo mu buryo bwuzuye ni igihe hazashyika uyu mutingito ariwo mutingito ukomeye cyane nyuma yo kumenwa kwa kino kimenyetso rero ubwire ubugize kino kimenyetso ni uko ari Mose na eriya niwe uje nibo baje kugira ngo basohoze ubukozi bwabo mu gihe cy'akaga gakomeye ariko mbere bagomba kubanza bakaba bari imbere mu itoro ry'umwamiyesu krisito kubera ko mbere bagaragara mu isezerano rya kera kimwe no mu isezerano rishya bagaragara bari imbere mu rusengero rw'Imana nuko rero bagaragara bari imbere mu itoro ry'umwamiyesu krisito arirwo rusengero rwa isu krisito niyo mpamvu nicyo cyatumye umuntu uzi munsi yubaka abakerarugori babiri baza habu ku ntebe y'ihongerero ashingiye ku byo yari yategetswe n'imana kandi muri ibyo yari yategetswe n'imana imana yari iri mu mucyo wayo wa shekina kandi ku ntebe y'ihongerero aho niho imana yigaragarizaga nyuma yaho umwami salomo nawe amaze kubaka urusengero iyo arusaremo yubatse nawe abakerubi babiri bubatswe mu biti by’imyerayo abasigiriza zahabu aribo bahagarariye ubukozi bwa mose na eriya bwo ku munsi wa nyuma ndetse aho niho hari imyera y'ibiri rero twumvise uburyo yaba yanganira yubatswe na Mose kimwe ndetse n'urusengero rwaje kubakwa na salomo izo nsengero zishushanya urusengero rwo hejuru muri ayandi magambo zishushanya urusengero rw'umwuka rwa yesu kirisito ariryo torero Yesu kirisito nuko rero ubwo bukozi buzaba buri ku isi mbere mu itorero rya yesu kirisito kandi aherahera cyane hurirwo rusengero rwo mu mwuka rero aho ni mu gihembwe cyangwa se igihembwe cyaherahera cyane aho niho ibintu biri ku ntebe bw'amyo mu ijoro ibyo byose bizahinduka ukuri bisohorezwe mu rusengero rw'o rw'umwuka rwa kirisito aherahera cyane h'urwo rusengero rwo mu yandi magambo rero igitabo gihesha uburenganzira aricyo gitabo kiri mu rusengero rwo mu ijoro kirisita aragiterura akakibumburira hano ku isi mu rusengero rwo mwuka rw'umwuka aherahera cyane h'urusengero rw'umwuka ni ukuvuga ngo ahera ko akajya ku ntebe y'ubwami izaba iri hano ku isi mu mubiri w'ibanga wa yesu kirisito akajya mu gisekuru cy'intebe y'ubwami aricyo gisekuru cya cyaherahera cyane mu rusengero rwo mu mwuka rwa yesu kirisito niyo mpamvu rero igihe kirisito afata kino gitabo kimwesha uburenganzira akayakibumburira mu ijoro nyuma yaho mu bya eshuwe igice cya munani umurongo wa mbere haratubwira ati amaze kubumbura ntibuke yuko ahangaha hari hagati y'udukubo harimo amakuru menshi cyane nyuma yo kumenya uko ikimenyetso cya gatandatu hagati aho hagati y'ikimenyetso cya gatandatu n'icya karindwi mu dukubo hagati aho hari amakuru menshi ubwo hasohozwa ibintu byinshi bitabarika noneho mu byerekezo cyangwa cya munani umurongo wa mbere haratubwira ati amenye ikimenyetso cya karindwi mu ijoro haba hituze nk'igice cy'isaha kumenya nk'uko ikimenyetso cya karindwi nibyo biteza mu ijuru ituzari rikamara nk'igice cy'isaha kuko ikimenyetso cya karindwi ni ukuza kwa kabiri kwa kirisito kandi buno bwira ari bwo butamenyekanishijwe mu ijuru no mu isi habe n’abamarayika ntabwo bari bazi buno bwira nyuma yaho ariko buno bwira bumaze guhishirizwa mu ijuru kirisita bwishyure mu ijuru abo mu ijuru bose bahera ko bamenya batahura buno bwira ariko bose baratuza baraceceka kugira ngo umwanzi w'imana se kibi atamenya buno bwiro ni uko rero ubu ubwiro bw'ubwami bw'imana ubwiru bw'amajuru buzasohorezwa hano ku isi hashingiwe ku buryo n'ubundi bwiro bwagiye busohozwa rero murumva uburyo mu gihe cy'iherezo mu gusozwa kwa buno bwiro umwanzi w'imana ntabwo ashobora kubusobanukirwa niyo mpamvu adashobora kabone n'ubwo azagerageza kwigana ntazigere ashobora kuba yagira ubwigange bwiza cyangwa se icyo yagerageza kugeraho ni ukuvuga ngo ntabwo azigera ashuka intore z'imana n'ubwo azagerageza kuzishuka kubera ko intore tega amatwi nibyo twumva uburyo intore ntabwo zashukwa kuko zanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama isi itararemwa kandi muri buri gisekuru na buri dispansasiyo imana iboherereza umuhanuzi mesaje afite ijambo kugira ngo byende bite kugira ngo bakire ijambo rero mu kwakira ijambo n'uwo mesaje uzanye iryo jambo niyo mpamvu batabasha gushukwa kuko imana iba ifite ijwi ryayo ijambo ryayo kugira ngo baryumve ntabwo batega amatwi undi muntu uwo ari we wese intama zange zumva ijwi ryanjye zikankurikira kandi ndazizi niko kirisita abivuga kandi akavuga ati ntago zizumva nde ijwi ryundi rero uko niko dutahura yuko ubu bwiro bugize bino bimenyetso muri buri gisekuru kuri buno bwiro bwagiye busohozwa none ubu ngubu twebwe tugeze mu gihe ubwo ikimenyetso cya karindwi ari cyo kimenyetso noneho kigomba gusozwa mu gihe imana yagenye hano ku isi kandi aho ni mu kuza kwa kabiri kwa kirisito nk'intare y'umuryango wa yuda kuko ikimenyetso cya karindwi ni ukuza kwa kabiri kwa kirisito nk'intare y'umuryango wa yuda rero kumenywa kwa kino kimenyetso kubirebana no gusozwa kwacyo hano ku isi ni ugusohozwa ko kuza kwa kabiri kwa kirisito aje nk'intare y’umuryango wa yundi umwami wa bamwe n'umutwaro utwara abatwari mu murimo wo kurekarama kwisubiza ibizibye byose kandi ibyo bifite gutangira kwabyo ni ukuvuga ngo ukwigaragaza ko ikimenyetso cya karindwi hano ku isi bifite itangira n'iherezo rero murumva uburyo mu gusozwa kw'ikimenyetso cya karindwi hano ku isi imigisha y'imana izaba irimo imanukira intore zose z'imana ni igihe cy’imana’ yemeruka cyangwa se ijwi rikomeye ry’Imana kugira ngo yumvikane kandi intore z'imana zihamagarwa zikusanyirizwa hamwe ndetse zitegurirwe guhindurwa no kuzamurwa kuri uyu munsi wa nyuma nkumvise rero uburyo kuri uyu munsi wa nyuma kirisito ariwe yakomeje kuba muri buri gisekuru ari imbere mu itorero rye harimo ayigaragariza muri buri marike mesaje yo muri buri gisekuru nk'uburyo hano byerekanwa na revera william buraname kuri kino gishushanyo mbonera kigaragaza itorero Yesu kirisito ariko mu miterere ya piramide ahangaha turabona uburyo muri buri marike mesaje paulo irene martin korombaruter wsirayeli na william mburanamu ni kristo wabaga yambaye umubiri muri bo abihishuriramo muri buri gisekuru yarangize akavugisha ishyanga rye akabahamagara bakusanyiriza mu gisekuru kijyanye na buri wese muri aba ngabo none ubungubu ku munsi wa nyuma mu gisekuru cy'uwo rikomeza imfuruka igisekuru cy'urukundo rw'imana ni christian yuze muri marayika mesaje we uhamagara akusanyirize hamwe intore ze mu gisekuru cy'uwo rikomeza imfuruka muri dispensatio bwami kandi byakabikorera mu gace k'abanyamerika aterera n'abanyakarayibe ako niko gace k'igisekuru cy'uwo rikomeza mfuruka kandi aho niho hatangirira dispensatio y’ubwami nk'uko hagiye habaho agace muri buri gisekuru cy'itorero ry'abanyamahanga urugero agace kajyanye n'igisekuru cya mbere hari muri aziyo hagati mesaje yaho yabaye paul agace k'igisekuru cya kabiri cya gatatu cya kane cya gatanu n'icya gatandatu uduce tw'ibyo bisekuru byose habaye mu burayi mu bihugu bitandukanye by'uburayi ndetse ba mesaje baho bagiye batumwa muri utwo duce ahasohorejwe ibyo bisekuru nyuma yaho agace kajyanye n'igisekuru cya karindwi cy'itorero ry'abanyamahanga ni muri amerika y'Amajyaruguru ruguru ahatumwe revera william ariyo n'uburanamu niho hasorejwe igisekuru cya karindwi cy'itorero ry'abanyamahanga kandi aho niho christian yakomeje kugenda yigaragariza ari muri mureka mesaje we revera william ariyo n'uburanamu ari we mureka mesaje w'igisekuru cya karindwi cy'itorero ry'abanyamahanga kandi muri we niho yakomeje avugira hamagara akusanyirizo hamwe intore ze zose z'imbere mu mibiri w'ibanga mu gisekuru cya karindwi cy'itorero ry'abanyamahanga nyuma yaho ndetse yanigaragarije no muri kino cyuho kiri hano hagati y'igisekuru cya karindwi n'igisekuru kiwe rikomeza imfuruka iki gihe nibwo umwuka wa kirisito yarimo yigaragaza nabwo ariko icyo gihe umwuka wa kirisito wigaragarizaga muri mwereza taburanamu bari bamusohoye hanze y'igisekuru cya karindwi cy'itorero ry'abanyamahanga bari bamusohoye ari hanze ya raudakia rero murumva uburyo isezerano nuko hari igisekuru gishya cyagombaga kuza ya hano yavuga icyo gisekuru ndetse nuko kwigaragaza kwa kirisito mu gisekuru gishya no mu yindi dispansasiyo nshya ndetse yakomeje kumenyekanisha yuko ibyo bizaba bizaza niyo mpamvu ari we nteguza yamesaje mushya wa dispansasiyo n'igisekuru gishya n'ubundi butumwa bushya ndetse akaba n'integuza y'agace gashya kirisito yagombaga kuzaba arimo yigaragarizamo niyo mpamvu hanavuga ngo ubu butumwa buzimuka bujye mu kindi gihugu no muri indi shyanga niyo mpamvu ndetse guhinda kurindwi mu byeshi igice cya cumi uko ukaguhinda kurindwi kumvikanisha amajwi yako mu rurimi rutamenywe na mureka mesaje wa karindwi kuko ni ururimi bo batari bazi nawe atarazi ni ururimi ruzaba rurimo rusohrezwa mu gisekuru cyiba rikomeza imfuruka muri disipansasiyo y'ubwami kandi urwo rurimi ni ururimi ruzaba ruvugwa na marayika w'umwami yesu kristo niyo mpamvu kristo avuga ati jyewe yesu ntumye marayika wanjye ugwamiriza mwebwe ibi byose kubw'amatorero ibyaihushuwe 16 n'ibyahishushuwe gice cya ka umurongo mbere hakavuga ngo zamukuze hano ntwereke ibintu bikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibi none se ni he kirisita azatwerekera ibintu bigomba kuba ku munsi wa nyuma ni hano mu gise kuri cyo rikomeza imfuruka muri disipansiyo yubwami kandi ni mu gace kazaberamo gusozwa kw'iki gisekuru kuri muri amerika latina na karayibe rero mwumvise uburyo mu kuzamuka tujya mu gisekuru kiwe rikomeza imfuruka igisekuru cy'aherahera cyane mu rusenge rw'umwuka rwa kirisito niho atwerekeramo bino bintu byose bigomba kuba vuba bidatinze kuko we mu mwuka wera ku munsi wa nyuma azaba ari muri marike mesaje we atumenyesha bino bintu byose bigomba kuba vuba bidatinze kuko marayika wa yesu kirisito ni intumwa ye ni umuhanuzi we wa dispansasiyo wo muri disipasasiyo ubwami ndetse mu gihe iseka urkiwe rikomeza imfuruka uyu ni umusigwa usizwe n'umwuka w'imana ku munsi wa nyuma ntukorere ni ibyanditse mu bya bibiri na kabiri gatandatu uburyo hatubwira arambwira ati ayo magambo nayo kwizerwa nayo ukunda kandi umwami imana itegeka imyuka yabahanuzi yatumye wayo kwereka imbata zayo iba ikwiriye kubaho vuba nkumvise rero yuko dufite isezerano ry'uko azatwereka ibi bintu byose bigomba kuzabaho vuba bidatinze iri sezerano turifite mu byayisugishe cya mu umurongo wa mbere none aha ngaha anyuze muri marike mesaje we aha ngaha muri we niho bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze kuko uyu marike mesaje we ni kirisiti uzaba murimo ku munsi wa nyuma arimo amwigaragarizamo atumenyesha anyuze muri marike mesaje we bino bintu byose bigomba kubaho nuko mwumvise rero yuko ku munsi wa nyuma iki gitabo cy'ibimenyetso birindwi aricyo gitabo gihesha uburenganzira ku bintu byose byo mu ijoro no mu isi aricyo gitabo cy'ubucunguzi bw'ibyaremwe byose ku munsi wa nyuma iki gitabo kigomba gukurwa mu kuboko kw'iburyo kwicaye ku ntebe y'ubwami kirisito niwe ugomba kugiterura nyuma yaho akakibumburira mu ijoro yarangiza icyo gitabo akakimanura kibumbuye hano ku isi kugira ngo kino gitabo gihishurirwe, itorero rye kandi ni ukugira ngo itorero rye ribashe kongera gusubizwa mu bugingo bw'iteka ryose nicyo gituma rero nk'uko mubyumvise ku munsi wa nyuma hazabaho itsinda abantu amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umunani ntambwe aho bazamagarwa bakusanyirizwa hamwe kandi iryo tsinda ryo rizuzuza umubare w'abagize umubiri w'ibanga wa Yesu yosikirisitu kandi igitabo gihesha uburenganzira kizasubizwa mu biremwa w'abantu abana b'abahungu n'abakobwa b'imana kugira ngo bongere basubizwe mu bugingo bw'iteka ryose bafite umubiri w'iteka ryose uko niko intore zose z'imana zizaba zisubijwe muri bya bindi byose adamu n'eva batakaje ubwo bagwaga mwumvise rero impamvu kirisito azanye kino gitabo cy'ibimenyetso birindwi hano ku isi ni ukugira ngo akizanire itorero rye niryo akizaniye niyo mpamvu icyo gitabo agomba kugihereza itorero kandi mu itorero hagomba kuba hari umuhanuzi mesaje kuko ijambo ry'imana riza kubaha ntuzi bimana kuko iryo ari ijambo ry'imana icyo gitabo gishobora uburenganzira ni ijambo ry'imana rigomba rero kuba hano ku isi hagomba kuba hari umuhanuzi muri kino gihe cyerezo kuri uyu munsi wa nyuma kandi wagomba kuba ari mesaje yo ku munsi wa nyuma mu gihe cyose ko uri kubereka impfuruka muri dispensasiyo bwami kugira ngo iryo jambo abe ari we rizaho maze bityo nawe iryo jambo abone kuri kurirya namara kuri kurirya ryambare umubiri muri we narangiza aduhe iryo jambo ariko mu buryo bw'ubutumwa maze natwe twese turya iryo jambo natwe rihinde ku mubiri muri twebwe twese kubera ko umuntu ntabeshwaho n'umutsima gusa ahubwo abeshwaho na buri jambo ryose rituruka mu kanwa k'imana rero uko niko mu guhinduka ijambo ni mwumva ibyanditse mu byahishure gice cya cumi iyo ibyo twumva aho ngaho ku murongo gatuze dukomeze dusome hano mu gice cya cumi avuga ati kandi guhinda kurindwi kw'inkwa kumaze kuvuga nari ngiye kwandika nuko numva ijwi rivugira mu ijuriy'imbwirariti iby'uko guhinda kurindwi kw'inkwa kuvuze ubizigame biwubwire ntubyandike ibikubiye mu guhinda kurindwi kw'inkwa ni ugwishyurwa ko kuza kwa kabiri kwa kirisito kandi guhinda kurindwi kw'inkwa kumaze kuvuga ntimwumve se ni aho havuzwi iki hahishuwe ubwi bwo kuza kwa kabiri kwa kirisito nk'intare umuryango wa yundi umwami w'abamini mutwaro abatware aje mu murimo we wo kurekarama ariko yohana abuzwa kwandika ibyo byose byari bivuzwe nkumvise rero yuko iri ari ijwi rya kirisito ririmo rivuga nk'ijwi ryo guhinda kw'inkuba maze guhinda kw'inkuba kukavuga amajwi yako akomeje atubwira ati marayika nabonye ahagaze ku nyanja no ku butaka mani ku kuboko kwe kw'iburyo agutunga mu ijoro arahira ihoraho iteka ryose yari mu ijoro n'ibirimo n'isi n'ibiyirimo n'inyanja n'ibirimo'' ati ''ni hazabaho ukundi ahubwo mu minsi y'ijwi rya mureka wa karindwi ukazatangira kuvuza impanda niho ubwira bw’Imana buzaba busohoye nk'uko yabwiye imbata zayo arizo bahanuza'' nuko ryajwe numvise ijuru nongera kuryumva arimbwira riti genda ufate ka gatabo kabumbutse kari mu ntoki ko uhagaze ku nyanja no ku butaka nuko nsanga amareko uwo ndamubwira ni “mpako gatabo baransubiza ati gafata ugaconshomere karagusharira iramunda ariko mu kanwa kawe karakuryohera nk'ubuki nuko nkura ko gatabo mu kuboko kwa marayika nuko ndakaconshomera kandi yohera mu kanwa nk'ubuki ariko mu ndangirindasharirwa nuko arambwira ati ukwiye guhanura amoko menshi amahanga menshi n'indimi nyinshi n'abami benshi rero mwumvise uburyo ubu ari ubutumwa bw’ubuhanuzi bugenewe amahanga yose amoko menshi indimi nyinshi n'amahanga menshi ubu butumwa buzanyuzwamo uyu nguyu uzarya kano gatabo kabumbuye ariko gatabo kirisite akuye mu ijoro mu yandi magambo rero ni bwo hahereye ko hagarurwa bya bindi byose Adamu yatakaje mu kugwa kwe ahangaha niho hagaragara ukongera kugarurwa no gusanwa kw'itorero ndetse Yesu kirisite niyo mpamvu rero ku munsi wa nyuma ijwi rikomeye ry'impande manda y'imeruka nibwo ivuga ariko kubwirizwa ko ubutumwa bwiza bw'ubwami none se n'indi uvuze iyo mpanda nimara reka umwamiyesi ukirisito arimo amenyekanisha bino bintu byose bigomba kuba vuba bidatinze akoresheje ndetse binyujijwe mu butumwa bwiza bw'ubwami Nuko nyuma yaho nibwo dutahura uburyo intore zirahamagarwa zigakusanyizwa hamwe zigashyirwa mu gisekuru kuko iyo rikomeza imfuruka nuko hanyuma hazakurikiraho kuzuka ko bapfiriye muri kirisito no guhindurwa kwacu twebwe abariho turi bazima rero ubwo nibwo tuzahabwa umubiri w'iteka ryose kuko igitabo gihesha uburenganzira kizaba kiri ku isi kandi imbere mu itoro Yesu ukirisito kandi icyo gitabo kizaba cyaramaze kuribwa n'intore z'imana kubera ko iri ni ijambo ubutumwa ibyo kurya byo mu mwuka bigenewe intore zose z'imana kugira ngo habeho kongera kugarurwa buri umwana w'umuhungu n'umukobwa w'imana basubizwa mu bugingo bwiteka ryose basubizwa mu murage w'imana kubera ko turi turabaragwaho imana ndetse tukaba nabaraganwa na kirisito yesu umwami wacu niyo mpamvu rero uyu marayika ukomeye ahera ko agahereza kino gitabo gihesha uburenganzira umuntu hano muri iri yerekwa niyo hano umubatiza ari wo uhagarariye umubiri w'ibanga wa kirisito muri buri gisekuru ndetse hamwe na ba mureka bamesaje bose bo muri buri gisekuru nawe ku munsi wa nyuma aho mu gufata icyo gitabo no kukirya. aho ngaho yari ahagarariye umubiri w'ibanga wa kirisito urangajwe imbere na Marayika Yesu w'umwamiyesukirisito ari we Yesu yesukirisita yigaragarizamo mu mwuka wera mu yandi magambo uyu ni we wakira kino gitabo ugesha uburenganzira akakirya kuri uyu munsi wa nyuma yarangiza natwe akabona kuduha ari jambu kugira ngo natwe turirye twese turye rino jambo kugira ngo natwe tubone guhindurwa ndetse tugire n'umubiri mushya kugira ngo bityo tubashe gusubizwa muri bya bindi byose adamu n'eva batakaje mu kugwa kwabo ibyo byose ndetse byagiye bigaragazwa na yabatuye ishyanga ry'abayiburayo ikoresheje umuhanuzi bose bakurwa mu misiri rero aho barimo basubizwa mu gihugu cya isirayeli ndetse kongera kugarurwa kw'ishyanga ry'abayoborayo byo byatangiye gukorwa bava i ibaburoni mu myaka ya za mirongo irindwi nibwo byatangiye gusozwa rero turatahora yuko ubwo ni bwo hatangiye kongera gusubizwa kw'abayoborayo mu gihugu cyabo cya isirayiti none ubungubu ibyo byose bihagarariye kongera kugarurwa kw'abana b'abahungu n'abakobwa b'imana ku munsi wa nyuma basubizwa mu bugingo bw'iteka ryose rero muratahura uburyo muri cya gihe cy'i baburoni handitswe inzandiko ndetse zivuga gusubiza abaheburari mu gihugu cyabo muri gakondo yabo kimwe ndetse na cya gihe umuhanuzi Yeremiya mu gice cya mirongo itatu na kabiri igihe yaguraga wa murage cyangwa se wa mutungo wa mwene wabo wari umutungo ndetse w'ababyeyi b'uwo mwene wabo rero byari byabase kuruza bityo bityo kubera ko uwo mutungo wagenda guha uruhererekane bikava ku babyeyi bikajya ku bana byaba bikavana ku buzukuru abuzukuru n'abuzukuruza gutyo gutyo rero noneho uwo mwene wabo yarakeneye kugurisha uwo mutungo abigurisha yeremia nuko yeremia arazi byaterwaga niki uko yeremiya yari afite uburenganzira bwo kuba yagura uwo mutungo cyangwa se uwo marage kuko yari mwene wabo rero ibyo birashushanya ni n'urugero rugaragaza kirisito aho muri we harimo hagaragarizwa ibyo bigaragazwa mu muhanuzi yeremia kandi tugatahura yuko umutungo yaguze wari umurage urashushanya umurage ugenewe abana b'abahungu n'abakobwa b'imana rero kirisito nawe mwene wacu wa bugufi ari we mwene wacu wa bugufi niwe waguze uwo murage ariha n'ikiguzi cyaho icyo kiguzi cyabaye gupfa kwe kumusaruro karuvati ubwo nibwo yaguze umurage ugenewe abana b'abahungu n'abakobwa b'imana ari wo murage wa wundi adamu yatakaje ngo uwo murage ni yesu kirisito wabashije kugura ari adamu wa kabiri nuko rero ibyo byose ni ibyande nibyo iwa maze kugura uba umurage niyo mpamvu dutahura rero yuko igitabo gihesha uburenganzira ari nabyo byaguzwe na yeremia ibyo ngibyo byaje gutahurwa ndetse izo nzandiko nicyo cyangombwa kuri ubwo bugure bishyirwa mu rwabya rwo mu ibumba kugira ngo izo nzandiko zibikwe neza aho ngaho ndetse kugira ngo mu gihe cyo kongera gusana yeremia azake asaba yaka umurage we cyangwa se arekarama umurage yaguze na mwene wabo natwe ku munsi wa nyuma rero mwene wacu bugufi. niwe urekarama wa murage yaguze ari wowe undi adamu afite ariko adamu atakaza uburenganzira kuri uwo murage maze kirisito niwe wari ufite uburenganzira n'ububasha bwo kuba yagura uwo murage maze bityo kugira ngo acungure uwo murage adamu yarimo atakaza ariko kirisito niwe wakomeje gucungura uwo murage awucungura ku bwineza ya ku bwineza y'abana b'abahungu n'abakobwa b'imana kubera ko uwo ni umurage w'imana wahawe abana b'abahungu n'abakobwa b'imana nuko rero umwanzi we wigaruriye mu buryo bw'uburiganya umurage w'abana b'abahungu n'abakobwa b'imana kubera ko bakubabereye mu ngo ya Edeni, turatabura yuko we se kibi umwanzi ntafite icyangombwa cy'uwo murage kubera ko kabone n'uyu mubumbe w'isi nawo ni umurage w'imana abana bayo rero ni we wigaruriye ubutegetsi bw'ibihugu byose cyangwa se bw'amahanga yose uwo nawe ni umurage w'imana imana yahaye abana bayo rero ndetse yigaruriye n'ubutunzi bw'isi yose n'ibindi bintu byose ibyo byose ni umurage imana yageneye abana bayo ariko kiriso ku munsi wa nyuma nibwo azaba arimo arekarama yisubiza ibyo byose yacunguye nka kwa kundi mu mwaka wa yubire buri wese yasubiraga muri gakondo ye cyangwa se mu murage we ku munsi wa nyuma rero mu kinyagihumbi cya karindwi nabwo twese tuzasubira mu murage wacu gakondo twese tuzasubizwa kuri kirisito ndetse byose bisubizwe abana aho ngaho n'abakobwa b'imana bavutse babiheshejwe no kwizera kirisito kandi bakakira umwuka wera bakira ukundi kuvuka gushya murumva rero uburyo mu gihe cy'iherezo dufite isezerano ryo kuza kwa kirisito nk'intare umuryango wa y'uda nk'umwami we w'abamin'umutwaro utwara abatwari aje gukora umurimo we wo kurekarama ibyo byose ni ukugira ngo muri uko kurekarama kwa kirisito ari byo kirisita akora kubera ko dufite uburenganzira ku murage wose ubwo nibwo hongera kugarurwa umurage wacu tukawusubizwa ndetse tugasubizwa n'ibindi byose bikubiye mu kugarurwa kw'abana b'imana basubizwa mu murage w'imana ibyo byose hakubiyemo ndetse n'umubiri mushya ari wo umubiri w'iteka ryose kandi aho hakubiyemo n'umwanya wo kuba abami n’abatambyi mu bwami bw'ubwiza bwa kirisito ndetse aho hanakubiyemo n'andi mahirwe menshi cyane urugero nk'ubusore bwiteka ryose bya bintu byakomeje gushakishwamo mu bushakashatsi ariko isoko y'ubusore ihabwa abana b'imana abana b'abahungu n'abakobwa iimana bigute igihe kirisito azabaho umubiri w'iteka ryose mu buryo bworoshye cyane uko niko hazakemuka ikibazo cy'imibereho yibiriwemwe abantu uko imyaka igenda ishira mu mubiri w'abantu abantu barasaza nyuma yaho umuntu akarwara cyangwa se agapfa kubera izabukuru ariko ibyo bizashira igihe tuzagira umubiri mushya kubera ko uzaba ari umubiri w'iteka ryose rero murimo murumva ubwi rubwi igitabo kibumbuye iki ni cyo gitabo cy'ubucunguzi bw'ibintu byo mu ijuru no mu isi iki ni ni icyangombwa gitanga uburenganzira ku bintu byo mu ijuru no mu isi ari cyo gitabo kirisito yacunguje amaraso ye y'igiciro cy'ije niyo mpamvu ndetse natwe amazina yacu yari yanditswe muri icyo gitabo niyo mpamvu kirisita aho ngaho yarimo yingingira ari mu ijuru ahera ahera cyane kandi yakomeje no guhamagara akusanyirizo hamwe intore ze zose zanditswe imbere muri icyo gitabo gihesha uburenganzira icyo gitabo ni igitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama mwumvise rero ko hazagenda hasozwa ibikubiye muri kino gitabo bisohorezwa hano ku isi kugeza hashyitse ndetse muri kino gihecyerezo ari bwo ikimenyetso cya karindwi ariko kuza kwa kabiri kwa kirisito byasezeranyijwe ko kizaba kirimo gisohorezwa kuri uyu munsi wa nyuma nk'iyi ntareba umuryango wa y'uda umwami w'abami ndetse umutware utwara abatware arimo akora umurimo we wo kurekarama kugira ngo bityo abana b'imana ko basubizwe mu bugingo bw'iteka ryose bafite umubiri w'iteka ryose kuza kwa kabiri kwa kirisito ni byo biha itorero kwizera guhishurirwa kurihesha guhindurwa no kuzamurwa ariko guhishurirwa kuza kwa kabiri kwa kirisito aje nk'intare umuryango wa yuda umwami umwamiyabami ndetse umutwatwari abatware aje gukora umurimo we wo kurekarama bityo rero intore z'imana zizaba zirimo zibona kuza kwa kabiri kwa kirisito birimo bisohozwa nk'intare y’umuryango wa yuda yud umwamiyabami n'umutwatwari abatware mu murimo we wo kurekarama kandi hazaba harimohamagarwa hanakusanyirizwa hamwe tunategurirwa guhindurwa no kuzamurwa ibyo byose ni ukugira ngo ndetse dusubizwe mu murage w'imana waba undi adamu neva batakaje mu kugwa kwabo ariko uwo murage uzongera ugarurirwe usubizwe abana bose b'abahungu n'abakobwa b'imana twarimo twumva iki gitabo cy’ubwiru ari cyo kiri mu kuboko kw'iburyo kw'imana iki ni igitabo cyari mu kuboko kw'iburyo kw'imana mu bya gatanu nyuma yaho tucyumva mu bya eshusho igice cya cumi kiri noneho mu kuboko kwa kirisito ndetse icyo gitabo cyabumbuwe nyuma yaho ndetse twumvise icyo gitabo kiva mu kuboko kwa kirisito kikajya mu maboko ye noneho y'umuntu ari we uhabwa itegeko ryo kukirya noneho icyo gitabo kugira ngo icyo gitabo gihinduke umubiri muri we ari cyo gitabo giheshe uburenganzira rero ni ukugira ngo habone uko habaho ukugarurwa kw'ibintu byose ukugarurwa ku bwose busubizwa abana b'abahungu n'abakobwa b'imana kuri uyu munsi wa nyuma kandi twumvise yuko iki gitabo nta n'umwe wabashije kukibumbura habe no kukireba mu ijoro iki gitabo rero kizanywe mu isi ni uko rero gihera ko kigahabwa umugabo uwo mugabo akakirya kubera ko ahabwa itegeko yo kukirya kugira ngo nyuma yo kukirya ahanurire amoko menshi amahanga menshi n’indi nyinshi murumva yuko ibi ng’ibi bigenda nka kundi byagendekeye umuhanozi ezekiel mu gice cya mbere aho niho ibyanditswe bitubwira mutega amatwi aho tubibona batuze tubirebe ahangaha igice cya kabiri reka bariho dusoma igice cya kabiri umurongo wa mbere ugakomeza haravuga ati maze arambwira ati mwana w'umuntu byuko guhagarare mvugane nawe akivugana nanjye uwo mwuka anyinjiramo anshingisha ibirenge byanjye maze numva uwavuganaga nanjye arambwira ati mwana w'umuntu ngutumye ku israel no ku mahanga yansuzuguye akangomera ubona sekuruza bancumuyeho kugeza kugeza n'uyu munsi ngutumye ngutumye ku ishyanga ry'umutima ukomeye kandi uko ko witeka avuga ariko ntibatumva kuko ari inzu y'abagome ariko rero bazamenya ko umuhanuzi yari abarimu kandi nawe mwana w'umuntu we kubatinya ntutinye n'amagambo yabo nubwo uri mifatangwe uri mu mifatangwe no mu mahwa ukaba utuye muri sikoropiyo we gutinya amagambo yabo ntushishwe n'igiture cyabo nubwo ari inzu y'abagome maze uzababwira amagambo yanjye nubwo bayumva n'aho batakumva kuko ari abagome bikabije ariko weho mwana w'umuntu umva icyo nkubwira we kuba umugome nk'iyo nzu y'abagome wumbura akanwa kawe maze icyo ngukirye rero ahangaha noneho imana igiye guha umuhanuzi icyo agiye kurya nuko ndebye mbona ukuboko kunyerekeyeho maze mbona gufite umuzingo w'igitabo akibumburira imbere yanjye kandi cyari cyanditsweho imbere n'inyuma cyanditswemo amagambo n'umuborogo n'ibyago igice cya gatatu wakomeje avuga maze arambwira ati mwana w'umuntu icyo ubonye ukirye urye uwo muzingo maze ugende ubwire inzu ni uko mbumbura akanwa angaburira uwo muzingo arambwira ati mwana w'umuntu haza inda yawe namara yawe uyuzuzemo uyu muzingo nguhaye nukomera ko ndawurya mu kanwa kange uryohera nk'ubuki maze arambwira ati mwana w'umuntu ugenda ujye kuba inzu ya israeli ubabwira amagambo yange rero hano mwumvise yuko uyu mugabo wariye kino gitabo niwo umuha kubera ko ijambo riza kuba hanoziba imana kuko ntagutumye ku bantu bururimi rutamenyekana cyangwa rurushya ahubwo ngutumye kuba inzu ya israel ku moko menshi avuga ururimi rutamenyekana cyangwa ururimi rurushya abo mutumvikana ni ukuri iyo abana bagutumye kuri ba bandi baba baba barakumviye ariko ab'inzu ya israel ntibazakumvira kuko nanjye banga kunyumvira kuko ab'inzu ya israel bose bazinze umunya kandi binangiye umutima ngiye gutuma mu maso hawe hakomera hagahagarara mu maso hagahangara mu maso yabo n'uruhanga rwawe ndube gukomera ngo ruhangare impanga zabo uruhanga rwawe naruhaye gukomera nk'intosho rurusha isarabwayi we kubatinya ngo ushishwe n'igiture cyabo n'ubwo ari inzu y'abagome rero mwumvise uburyo imana hano ihaye ijambo ryayo uyu muzingo wanditsweho kubera ko muri kiriya gihe ijambo ry'imana ryabaga ryanditswe ku mizingo atari nk'uyu munsi wa none bikorwa mu buryo dufite none rero kuba rino ryari ryerekwa nibwo ezekiel yashoboraga kuba yarya iri jambo iri jambo ryari muri dimansiyo gatandatu kugira ngo noneho nyuma yaho mu byari bikubiye muri aya magambo yari yanditse kuri uyu muzingo muri kino gitabo nyuma yaho yagombaga kubihanurira bibwira ishyanga ry'abaheburari ni ndetse n'uburyo no mu gitabo cy'ibyayishuwe igice cya cumi nabwo habwirwa uyu uhabwa kino gitabo abwirwa ko nawe akwiye kukirya abibwirwa hano nuko ryajwe numvise rivugira mu ijuru nongera kuryumva arimbwira riti genda ufate ka gatabo kawumbutse kari mu ntoki zamara uhagaze ku nyanja no ku butaka nuko nsanga marike wundi amubwira ni mpa ako gatabo aransubiza ati gafata ugaconshome karagusharira mu nda ariko mu kanwa karakuryohera nk'ubuki munda karasharira kubera kubera iri jambo haza imibaro myinshi no gusharirwa kwinshi ari aribyo bituma habaho gusharirwa imbere mu nda y'umuntu ariko mu kanwa kakaryohera nk'ubu kubera ko nta kindi kintu cyaryohera kuruta ijambo ry'imana igihe riba ririmo ribwirizwa kandi mu kanwa k'ubwiriza ijambo uyu uzahoreye kano gatabo murumva uburyo iri jambo rizaba riryoshye mu kuribwiriza kuko biraryoha kubwiriza ijambo ry'imana kuri we fata ako gatabo ngo akura mu ntoki zamara ikanagacunshomera mu kanwa kange karyohera nk'ubuki ariko maze kukarya mu nda yanjye harasharira harambwira tukwiriye kongera guhanura iby'amoko menshi n'amahanga menshi n'iyindi minyishi n'abami benshi rero murumva uburyo ubu bukozi bw’ubuhanuzi bwo ku munsi wa nyuma buje mwumvishe ko buje buzanye ubutumwa bw’ubuhanuzi bugenewe amahanga menshi amoko menshi ndetse n'indimi nyinshi ubu butumwa rero nkuko murimo mubyumva ubu butumwa buturutse buje bujemo uyu nguyu uzaba yariye kino gitabo gifatanisha ibimenyetso birindwi ari cyo gitabo kibumburwa n'umukuru wacu mwamiyesu kirisito yarangiza akagihereza umuhanuzi mesaje we wa nyuma uwo atumye ku isi ku munsi wa nyuma kandi aje arimo ahishurira itorero bintu byose ibyo imana nawe yamaze kumuhishurira kandi aje anahanura ibintu bigomba kubaho yaba ibyiza kimwe n'ibibi nabyo yaba imigisha y'imana kimwe ndetse n'ibyago cyangwa se ibihano by'imana rero twumvise yuko aje arimo ahanura ibihano by'imana bigiye kuzira isi umunsi wo guhora kw'imana yacu ariko nanone aje arimo ahanura n'umuzuko wa wapfuye muri kirisito ndetse no guhindurwa kwacu twebwe abe aribo turi bazima aribyo bigomba gusohozwa nk'isezerano ryari kuri uyu munsi wa nyuma kandaje ahishura ubwiru busobanura umunsi wa nyuma wari ari uko ari ikinyagihumbi cya karindwi yerekana yuko niba twongeye kuri karindwi imyaka y'ubukererwe ifite ubu twamaze kugera ku munsi wa nyuma n'ibindi n'ibindi aje arimahishuramo n'ubwiherero bwose bugenewe kuri uyu munsi wa nyuma aribwo bwira ubutigeze buhishurwa n'umwe muri bo wamareka abamesaje b'ibisebe kuri urubingo rw'igitorero ry'abanyamahanga ariko muri abo ngabo ba mesaje y'ibise kuri barabihanuye ndetse kimwe n’abahanuzi bo mu isezerano rya kera bagiye bahanura bavuga kuri bino bintu byose byagombaga kuzaza ku munsi wa nyuma n'uko uyu marayika rero aje arimo atanga ubuhamya bw'ibintu byose yerekana ugusohozwa kw'ibi bintu byose uko bizagenda bisohozwa hano ku isi kandi bisohorezwa hagati mu biremwa abantu nuko mbere mwumvise uburyo bino bintu byose byagombaga kuzasohora ku munsi wa nyuma none twebwe ubungubu turiho ku munsi wa nyuma mu gihe imana yagaragaje ko ari igihe kijyanye n'igitabo cy'ubwiru igitabo cy'ibimenyetso birindwi ko ari cyo gihe kino gitabo kigomba kubumburwa kandi kikaba kiri mu muhanuzi uzaba yaramaze kurya iki gitabo none se uyu mare kuko mimanutse ava mu ijuru afite agatakombutse n'inde ni yesu kirisito kwe nk'intare yo mu muryango wa yuda. none se iki gitabo kibumbuye ni ibiki bikubiyemo iki gitabo kibumbuye ni igitabo ugesha uburenganzira ni igitabo cy'ubucunguzi kandi kino gitabo gikubiyemo ibintu byose byanditswemo bizacungurwa n'umukundwa wacu umwami yesu kirisitu kandi aho ngaho handitswemo n'amazina y'intore z'imana zose abagize umubiri w'ibanga w'umwami yesu kirisitu none se gifitanye isano iki gitabo gifitanye isano cyangwa se kino gitabo hari igihe cyari kibumbye cyangwa cyari kibumbye kiri he iki gitabo cyari kibumbye kiri mu ijuru iburyo bw'iyicaye kuri ya ntebe bw'ami mu ijuru mu byerekezo kimwe igice cya gatanu umurongo wa mbere none se kino gitabo gifitanye isano n'uyunguyu wari ugifite mu kuboko yicaye ku ntebe bw'ami reka tuze turebe uko byamigel miguel bifit aho ngaho byanditse kub kobfite ngahantawo mbasha kubona bisoma nezanone se gifitanye isano n'uyu nguyu ugifite mu kuboko yicaye kuri ya ntebe y'ubwami ni ukuvuga ngo kino gitabo cyangwa se igitabo kibumbuye ari cyo gitabo kirisito azanye mu kuboko kwe kw'iburyo nk'uko byanditse mu byerekezo by'igice cya cumi ese kino gitabo gifitanye isano n'uwicaye ku ntebe y'ubwami agifite mu kuboko kwe yego n'ubundi ni muri icyo gitabo aha niho bihishe kirisito rero mu gufata icyo gitabo akakibumbura arakirya nuko akakizana kibumbuye icyo gitabo gihesha uburenganzira none se kubera iki Yohana mu gusaba kino gitabo agisaba mureike mureike kuki yamubwiye ngo akirye yohana ni uko ngo yarahagarariye mureike mesaje y'umwamiyesukirisitu ku munsi wa nyuma ariwe uzaba uri mu itorero ry'umwamiyesukirisitu nuko rero itorero ry'umwamiyesukirisitu rizaba mu buryo bw'ubuko zirihagarariwe na Yesu w'umwamiyesukirisitu aho muri we ni Yesu uzaba murimo amwigaragarizamo niyo mpamvu rero nicyo cyatumye yohana yari agombaga kurya kino gitabo mu buryo bw'ishusho n'urugero yari ahagarariye ibyo malayika we umwamiyesu kirisita zakora ku munsi wa nyuma none se kubera iki amaze kurya kino gitabo mu kanwa cyamubereye nk'ubuki mu nda ye kikamusharirira ni ukubera ko mu kukirya giteza ugusharirirwa kubera ibyabaye ku bantu zo mu isezerano rya kera nyuma yo kwakira ijambo ry'imana bazirwaga no gutotezwa n'ibibazo byinshi ariko mu kuvuga iryo jambo kuri bo byabaga ari ibintu biryohereye mu kanwa kubera ko nta kindi kintu cyaryohera mu kanwa kuruta ijambo ry'imana ririmo risohoka muri none se cyari cya Yohana gusa cyangwa kino gitabo kizanaribwa n'abandi none se nibamara kukirya ni ze nyungu kizabazanira iki gitabo kiribwa na mureka umwamiyesi ukwiso ku munsi wa nyuma rero we kubera ko ari umugore uri gukinirana ukababwenge w'umunyamakenga azaba arimo aha abo mu nzu y'imana bose abana bahungu n'abakobwa iimana ibi byo kurya by'umwuka bikuye muri kino gitabo rero ibyo byose azaba arimo abitanga binyuze mu kubwirizwa k'ubu butumwa bwiza ubwo kubera ko buno butumwa nibyo byo kurya byo mu mwuka bigenewe abana b'abahungu n'abakobwa b'imana ku munsi wa nyuma mu gisekuru isekuru kiwe rikomeza muri dispasasiyo bwami rero muri ino mikorere muri ubu buryo nibwo buryo azaha itoro ry'umwami Yesu ku ryose kurya kuri kino gitabo aricyo nawe azaba yahawe kibumbuye rero kubera ko ijambo riza ku kubahanuzi uyu marayika nawe ari wowe wari uhagarariwe na hano umwigishwa kiriya gihe uyu muhanuzi nawe ni umuhanuzi wo muri dispensasiyo bwami ariwe ku munsi wa nyuma azaba arimo ahanurira amoko menshi amahanga menshi n'indi minyisha kandi azaba afite ubukozi bwa ari aribwo bukozi bw'imyirahire ibiri ubwo bukozi buzarimo bwigaragariza muri marayika wa yesu kirisitu niyo mpamvu rero ubukozi bwa monseneliya bwo no mu byo eshi igice cya cumi na rimwe ubu bukozi bw'ubuhanuzi murumva yuko u bukozi buzanywe no guhanura rero ubuni ubukozi busohora ku munsi wanyuma busohorezwa muri marayika w'umwami yesu kristo kubera ko muri we hazaba arimo ubukozi bwa mose ku nsuro ya kabiri ubukozi bwa eliya ku nsuro ya n'ubukozi bwa yesu ku nuro ya kabiri kubera ko isezeranije ukuza ko umuhanuzi wari warabayeho mu bihe byatambutse ibyo aba ari ukuza k'umwuka w'ubukozi umwuka wabaye muri wa muhanuzi wamwe ugarutse mu wundi muhanuzi uko niko bimeze no ku bukozi bwa eliya rero mwitegereze nkaeliya mutishubiti ari ku isi agira ubukozi bukomeye cyane bwasohorejwe hagati mubahe burayo ndetse n'abanyamahanga yakoreye mu baheburayo n'abanyamahanga ariko nyuma yaho igihe yajyanywe n'igare ry'umuriro cyangwa se bya bikaraye biguruka n'umuriro nk'uko byitwa muri kino gihe cyangwa se nk'uko abantu b'iki gihe babyita amaze kugenda nibwo dutahura ko ubukozi bwaheriya bwaje kureresha nyuma yaho igihe erisha yaciyemo kabiri yoroda anakoresheje umwitero weriya nk'uko bakunda umuhanozeri yari yabigenje abana b'abahanzi babonye ibyo baravuga bati umwuka weriya yamanukiye muri erisha ubwo bwari ku nshuro ya kabiri ubukozi bweriya bwigaragarije hano ku isi mu wundi muntu nyuma yaho bwa gatatu ubwo ubukozi bweriya bwari hano ku isi bwari muri yohani umubatiza ari we mureke ukomeye gaburiyeri yabwiye mutambyiza kariya ko azabyara umwana w'umuhungu akazaza mu mwuka n'imbaraga bya heriya kandi akazahindura imitima y'ababyeyi ayisubiza ku y'abana ni ukuvuga ngo kwizera kw'abana kwizera kwa gikirisitu akazabasubiza aho ngaho nyuma yaho ku nshuro ya kane ubwo umwuka w'ubukozi bwa heriya wigaragaje ibyo byasohorejwe mu nteguza yo kuza kwa kabiri kwa kirisitu rero aho ngaho ni ukugira ngo twumve ukubangikana cyangwa se ugusa k'ubukozi bwa gatatu n'ubwa kane bwa eriya mwitegereza igihe ubukozi bwa eriya bwaje ku nshuro ya gatatu bwaje mu mubiri witwaga iyo hano yesu yavuze kuri iyo hano bivuga mu gice cya cumi na rimwe muri matayo ati ni mwamwe ushaka kumwakira ni we wa wundi eriya uwagombaga kuza mu gice cya cumi na karindwi muri muri matayo niho noneho christian avuga ati reka tuze tubivuge neza iyo mirongo ibiri mbaha mbahaye hari icyo nkwiye gukosora ngaho ni muri matayo igice cya cumi na rimwe aho ngaho niho abitubwira ni wa undi eriya wagombaga kuza umurongo reka nze mbabwire n'umurongo uwo ari wo kugira ngo mube mubifite mu buryo bwiza byanditse ku murongo wa cumi na kane niba mushaka kumwakira niwe wa wundi eriya wagombaga kuza noneho muri cya mbere aho ngaho noneho nibwo marike gaburiyeli abwira ese wayo hantu mu batiza igice cya cumi na karindwi igice cya mbere murongo wa cumi na karindwi azagendera imbere yayo mu mwuka n'ububasha bya heriya asanganye imitima ya base n'iy'abana n'abatumvira imana azabayobora mu bwenge bw'abakiranutsi ngo ategure ubwoko bwatunganijwe umwami Imana no muri matayo igice cya cumi na karindwi umurongo wa cumi n'imwe na cumi na kabiri naho haratubwira mureke umurongo wa cumi na cumi na kabiri abigishwe baramubaza bati n'iki gituma abanditsi bavuga ko hirya yakwiriye kubanza kuza yesu arabasubiza ati ni ukuri ko hirya yakwiriye kubanza kuza akagarura byose akabitunganya ariko ndababwira yuko elia yaje ntibamumenya ahubwo bamugira uko bashaka nuko n'umwana w'umuntu niko bazamugira nuko abigishwa bamenya yuko babwiye ibya yohana umubatize aha rero tuhumvise ku nshuro ya gatatu ubwo umwuka n'imbaraga bya elia byigaragarije hano ku isi mu muntu

noneho nk'umwe wo mu myera ibiri igaragara mu bya cumi na rimwe no muri zakariya igice cya kane ndetse kandi mu gatahura n'uburyo dufite isezerano ry'ubukozi bwa mose kandi ubwo bwose ni ubukozi bwa mose nariya bwongere kwisubiramo ku munsi wa nyuma buri muri malike na none kandi n'ubukozi bwa yesu bwongera kwisubiramo ku munsi wa nyuma muri Yesu w'umwamiyesukirisitu niyo mpamvu rero ibintu bigomba kuzabava bidatinze yesu yavuze ko azahishura azabimenyesha abana be nibazamuka bakageraho agomba kuba ari murumva ko ari muri malayika we niho yesu christ bihishurira akabimenyesha itorero rye ku munsi wa nyuma kubera ko muri marayika wa yesu christ hazaba harimo ubukozi bwa hirya ku nshuro gatanu ubukozi bwa yesu ku nshuro kabiri n'ubukozi bwa mose ku nshuro kabiri twari duteze amatwi ubwiru bw'igitabo kibumbuye kigaragara mu byahishu eshuwa igice cya cumi umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu ibikubiye rero muri kino gitabo nkuko mwabyumvise ku bana b'abahungu n'abakobwa b'imana ibikubiyemo n'ibyo kurya byo mu mwuka ni ubutumwa bugenewe twebwe muri kino gihe kandi ikimenyetso cya karindwi ni ukuza kwa kabiri kwa kirisito byo tuzavugaho mu kindi gihe bundi bushya ndongera nze kuba ndi kumwe n'amwe nimugoroba tuvuga ku isomo ryitwa ubwiru bw'izina rishya Yesu ry'umwamiyesukirisito rero aho turaza kureba mu buryo mu buryo burambuye ubwiru burebana n'iri zina Icyami imigisha icyamimigisha yesukirisito mureke wisezeranika abana buri wese muri mwebwe ndetse ikanabana nanjye kandi adufashe kuri uyu munsi wa nyuma kuba turimo tureba tubona kino gitabo kibumbuye ndetse turya tureba n'ibikuye muri iki gitabo tubirya mu buryo bw'ubutumwa kuri uyu munsi wa nyuma mu kuba turimo turya buno butumwa bwiza bw'ubwami tuba turimo turya iki turya igitabo kibumbuye ikaba umugisha kandi kandiimana ibarinde kandiimana idufashe kuri uyu munsi wa nyuma ubwo abana b'abahungu n'abakobwa b'imana bo mu gisekuru isekuru ikomeza ifuruka muri dispensi z'ubwami bazaba barimo barya igitabo kibumbuye ibikubiye muri kino gitabo kibumbuye none se abo bana bari hehe izo ntore ziriye zizabirya dore nitwe turanga muri amerika latina ndetse na karayibe turimo twakira guhishurirwa kose kuzuye muri iki gitabo kibumbuye kandi tukarya n'uko guhishurirwa icyami imana ikabamugisha kandi imana ibarinde hamwe natwe bundi bushya migueli mbere mudeze marine kugira ngo akomeze ni aha nijoro imana niba ishaka